Imana ishimwe bene data, ndabiyegereza mwebwe mwese aho muherereye, amahoro y'Imana akomeze abane namwe. Katuganire ijambo ry'Imana uyu munsi wa none rigira riti: muze muvugwe, muze imiti ni ubuntu, muze muganga arahari arabarindiriye, kandi umuganga waminuje mu ndwara zose, umuganga ushoboye byose, umuganga mukuru, umudogiteri mukuru, umuganga utazunanirwa n'indwara n'imwe. Ntawe yavuye ngo abashe gupfa, ntawe yavuye ngo ananirwe kumukiza, iwe arabishoboye. Imana ishimwe cyane. Rero mwene data, uyu munsi wa none ndakwingingira, nimba hari indwara ugifite mu mubiri wawe ituma utishimirwa n'Imana, ituma utishimira Imana yawe, ituma utishimira iyakuremye, iyo ngwino uyibwire Yesu, arabishoboye. Imana ishimwe. Ngwino ubibwire Yesu, ngwino ubibwire umuganga mukuru, arahari, afite imiti, kandi imiti yiwe ni original, imiti yiwe irakora, imiti yiwe irakomeye, imiti yiwe ntabwo izinanirwa, imiti yiwe irashoboye. Rero wowe ngwino umubwire mwene data. Imana ishimwe cyane. Yesu arabishoboye. Yesu niwe muganga mukuru, niwe muganga uruta abandi baganga bose, niwe ubishoboye gusa. Imana ishimwe. Reka dusome ijambo ry'Imana tuza gusangira muri Luka isura 9 umurongo wa 42 tugarukira ku wa 43. Haravuga ngo umuhungu akiza dayimoni amutura hasi aramutigisa cyane. Yesu acyaha dayimoni akiza umwana amusubiza se, bose batangazwa n'igitinyiro cy'Imana. Amen. Imana ishimwe cyane. Izi ni inkuru z'umuhungu wari urwaye, wari warafashwe n'amadayimoni, amadayimoni amucumbikamo, amadayimoni atangira kumukoresha, igihe kimwe cyagera akamufata akamutigisa cyane, akamukubita hasi. Ariko uwo munsi ahura na Yesu. Yesu abasha kugira gute? Abasha kumukiza, amusubiza ababyeyi be. Abantu bari aho batinya igitinyiro cy'Imana. Imana ishimwe. Batinya igitinyiro cy'Imana, batinya igitinyiro cy'Imana, umuganga mukuru uruta abandi baganga bose. Imana ishimwe cyane. Uyu yahuye na Yesu. Yesu abasha gucecekesha amadayimoni yamuturaga hasi, ayaramubase, ayatumaga atishima, ayatumaga atishimira Imana. Uwo munsi amaze guhura n'umuganga mukuru, iyo ndwara uwo munsi yari mubase igihe kirekire ibasha kuronka igisubizo. Uwo munsi nawe araruhuka, uwo munsi arabohoka. Imana ishimwe cyane. Uwo munsi arabohoka, uwo munsi aja mu mutuzo. Abantu babibonye batinya Uwiteka, batangarira imirimo y'Uwiteka, batinya n'igitinyiro ciwe. Imana ishimwe cyane. Batinya igitinyiro ciwe, kuko ni Imana ikora, ni Imana itazitsindwa, ndetse izivurana, izikiza n'abagize gute, izizura n'abapfuye bageze mu mva. Haba harya bavuga ngo byarangiye, kabaganga bavuga ngo byarangiye, ariko iyo ntigira byarangiye. Imana ishimwe cyane. Muri yo tihaba ngo byarangiye, ahubwo iyo byarangiye muriho niho haba hakiriho gutondeka imirimo. Imana ishimwe cyane. Nimuze kwa Yesu, nimuze kwa Yesu abashe kubagira neza. Nimuze kwa Yesu murege ingwara zanyu. Uyu munsi nimuze muvuge ibibaruhije n'ibibaremereye. Yesu arahari, umuganga mukuru ufite imiti ishoboye, imiti ishoboye iri original, kandi nawe ariho kubera mwebwe, n'iyo miti iriho kubera mwebwe. Gusa mwebwe icyo mukora ni mutera intambwe muze kwa Yesu abashe kubakiza, abashe kubahindura bashasha, mubashe guhinduka ibyaremwe bisha, ibitagifite ingwara, bitakirangwa n'ingwara mu mibiri, mubashe kunezerwa. Kuko iyo umuntu arwaye ntakiza kimunezeza, iyo umuntu arwaye ahora acuruye, iyo umuntu arwaye ahorana intege nke. Ariko nimuze muvuge kwa Yesu gucurura gushire, nimuze muvugwe kwa Yesu imbaraga zongere zize mu mubiri yanyu, nimuze muvugwe mwongere kandi mushayaye, mwongere kandi Uwiteka bishimire, mwongere mwishimire iby'Imana. Imana ishimwe cyane. Kubera indwara abantu ntibakicishimira ijambo ry'Imana, kubera indwara abantu ntibagicishimira indirimbo, kubera indwara abantu ntibakikirinda, kubera indwara abantu ntibakibona, kubera indwara abantu basigaye baruka vuba, kuko urwaye ntaba afite imbaraga zo kwihuta mu rugendo. Niyo mpamvu usanga abantu benshi basinziriye mu nzira, batagishaka iby'Imana kuko bararwaye, kandi izo ndwara zibabujije kwegera Yesu. Izo ndwara zibabujije kwegera Yesu. Ariko izo ndwara zose nimuze muzibwire Yesu, nimuze muzirege kwa Yesu, kuko iwe arazishoboye. Reka guhisha indwara. Iyo umuntu ashaka gukira indwara aza ayibwira muganga, kandi muganga yamara kumva neza indwara arwaye akabasha kumuvura. Ngwino ubwire Yesu iyi ndwara yakunaniye, ngwino ubwire Yesu izo ndwara zakugoye, ngwino ubwire Yesu, nawe yiteguye kukuvura kandi akugirire neza, ubashe kwema, ugende wemye uguwe neza. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane. Mwene data wowe numva, fata intambwe ya mbere uzubwire Yesu ibikurikije n'ibikuremerereye. Reka kubiturana, reka kubihisha, reka kubiheza indaro, ngwino ubibwire Yesu. Yesu we arabishoboye, kuko niwe muganga mukuru uruta abandi baganga bose. Utazunanirwa, utazuvuga ngo karabaye, utazuvuga ngo byarangiye, asezerera abantu babwire ngo nimugende byarangiye. Oya, iwe ibyo ntibihaba. Imana ishimwe cyane. Reka nkubwire, iyo ndwara yo kuvuga nabi, iyo ndwara yafashe akanwa kawe, akanwa kawe katakivuga neza, akanwa kawe kabaye akamacakubiri, akanwa kawe kabaye ako guteranya, akanwa kawe kabaye ako gusenya ingo z'abandi, akanwa kawe kabaye akamacakubiri gusa. Ngwino ukazane kwa Yesu, Yesu akavure, Yesu aguheze umutuzo, utuze utakicongera kandi kuvuga nabi, utuze utakicongera kandi guteranya abantu, utuze utakicongera kuzana amacakubiri. Yesu akuruhure. Iyo ndwara arayishoboye, kuko nayo yarayipfiriye igorogota, yarayihambye. Menya kuko ibyo ni ibizimu, ni ibisigisi sigi byabyo wagiye kuzura uzibishyira mu kanwa kawe, ariko ibyo byose Yesu yarabipfiriye ku musaraba. Reka nkubwire, iyo ndwara isheri yagufashe, utagikenera abandi guteza imbere, utagikenera kubona abandi bagira keza, utagikenera kubona abandi ibyiza n'ibisubizo byobageraho, iyo ndwara isheri yakugezeho, ngwino uyizane kwa Yesu, nayo arayishoboye. Iyo nyota yabaye nyinshi y'ubusinzi, inyota yo gukora iby'Imana idashaka, inyota y'urugambo, inyota y'ubusinzi, ngwino uyizane kwa Yesu, kuko Yesaya we yarabivuze, yaravuze ngo habonye ishano, habonye ishano abigira intwari mu kunywa inzoga. Sura 5, habonye ishano abigira intwari mu kunywa ibisindisha. Ngwino izo nzoga zakunaniye kureka uzizane kwa Yesu, izo zituma udasenga, izo zituma zigutwara umwanya wose, umwanya wose ukaba uw'inzoga, tufata umwanya wo gusenga. Ngwino uzizane kwa Yesu, naho afite kuvura iyo nyota akayirangiza. Ubwo bwicanyi buzane kwa Yesu, Yesu arabushoboye yo gukuramo ubwo bwicanyi, kaguheza umutima w'urukundo, ukareka kwica abantu. Indwara yo kwiyandarika, indwara y'amacakubiri, indwara yo gusenya imiryango y'abandi, indwara y'urugomo, kutababarira, indwara yo kutubaha, izo zose Yesu arazishoboye. Ngwino uzizane kwa Yesu. Imana ishimwe cyane, kandi Imana itubabarire. Indwara yo kwanga iby'Imana nayo ngwino uyizane kwa Yesu. Indwara yo kwanga ijambo ry'Imana, indwara yo kwanga iby'Imana, indwara yo kutabiheza umwanya, ibyo nta mwanya iza mbibonera, ibyo ntiza mbiha agaciro, mfite ibindi ibingize busy, izo zose bikugize busy, izo ndwara zose zikugize busy, ngwino uzizane kwa Yesu. Yesu arazishoboye, abashe kugira gute, abashe kuzigukiza. Imana ishimwe cyane. Izo ndwara usengeraho, izo ndwara utaramiyeho, izo ndwara uyoboreyeho, izo ndwara wakoreraho imirimo y'Imana, izo wahishe, izo wacumbikiye, izo wahaye icumbi, kandi zizakurimbura. Ni ishano no kurimburwa n'indwara hariho muganga kandi n'imitari ubuntu. Iryo ni ishano rikomeye, iryo ni ishano rikomeye, ni ishano rikomeye. Kwicwa n'indwara, ukabatwa n'indwara ituma utakigira ibyishimo, ituma wacuruye rimwe, ituma ukora imirimo y'Imana uraho uyobowe n'indwara, indwara yarakubase. Ngwino uyijane kwa Yesu. Iyo uririmbiraho, iyo ubereyeho umukirisitu kandi uyifite, iyo yakumunzwe, iyo yakumunze, ugasanga uri umukirisitu ariko uri kurakora ibyangwa n'Uwiteka Imana, nuko ufite indwara ikumereye nabi, ngwino uyizane kwa Yesu ayigukize. Iyo ndwara, iyo ndwara, iyo ndwara, ngwino, ngwino wa muririmbyi we, wa muyumbe we, ngwino wa muyobozi we, ngwino wa mukirisitu we, ngwino Yesu akuruhure, wongere ugire ibyishimo by'Imana, wongere wishimire Imana, wongere uce mu mubiri wawe, wongere ukomere, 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 indwara z'imirire mike ishire. Oh, wongere kandi uje mu mbaraga, imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana. Ngwino Yesu akuvure, wongere ugire imbaraga, wongere uce umubiri wawe uce. Iyo umuntu arwaye nta byishimo azagira, iyo umuntu arwaye nta munezero, iyo umuntu arwaye aza yumva nabi, iyo umuntu arwaye nta. Bwana Yesu asifiwe sana. Nta mbaraga aba afite. Nimuze kwa Yesu abashe kubagirira neza. Amen. Igirira neza abayisunga, Imana yacu iyo kwizerwa, igirira neza abayisunga, ijya irengagiza uyisanga wese, ihora amaso ikabasubiza, ijya irengagiza uyisanga wese, ihora amaso abayisenga, ntabwo igitererana abayitakira, ihora ibaba hafi ikabasubiza, ijya irengagiza uyisanga wese. Oh.